Wenda nta kintu kiri mu mabere, nta kintu kirimo. Mana, ndashonje. Mana, amaherezo y'ubu buzima azarangira ute? Mana, wantabaye ukanabarira n'umwana. Ese Mana, wampaye uyu mwana kugira ngo aze kubabarira muri uru rugo rwa mama? Mwana, uwanzwe ni ukura, uwanzwe ni ukura, nyogokuru. Reka, ariko reka nkubaze, uzajya wirirwa wicaranye n'iki gisi cya mete cyawe hano ngo bigende gute? Nta soni? Reka nko wabona we utenamye ahanga, ntiwakorobye, ntiwavomye, nta kintu na kimwe wakoze, uri guteruye uyu se ni Mana, ari marayika kujya uteruye. kuvoma umwana nkamusiga. Ngo umwana? Ubu se ko naguhinganye, nkakuvomana, nkagucana inshuro, ibyo byose ntabwo wakoze? Ibyo unyituye ni ukuza kunzanira intuze ibibwana nk'iby'imbwa. Nakubwiye ko ugomba guhaguruka muri uru rugo, ukajya gushaka akazi, ukajya ushaka n'imisiri ugahinga. Ntabwo nzaguma ku gende gutunga mwiki. Ma, wanzwe ni ukura, ubibwe n'iki niba uwo mugisha ushaka cyangwa ibyo Uwuhe birori mugisha? ushaka, uyu mwana atari we uzabizana muri uru rugo? None se uyu mwana azabizanira mubyaye, cyane wowe wagombaga kubizanira wowe nabyaye? Nyine tuzabizanana. Wowe mubizanira gute? Okay, reka mvuge ko ngari umufasha wanjye Imana yampaye, yanyongereye ku buzima bwanjye. Buriya hari impamvu Mbega uyu mbega mwana ngo yaje. Ndagokera ubusa, mbega ngo ndaruhira ubusa. Ndakubyaye, nguciriye inshuro, nkoresheje uko ushoboye kose, urangije ujya gutarika akaguru ngo urabyara. Ndashonje. Utitaye n'ubuzima umuntu aba arimo. Ndashonje. Urashonje? Jya kubibwira se w'iyi mbeba uteruye. Haguruka, genda ujye kumureba. Ma, Jya nta kumureba mashereka umubwire ngo mfite. urashonje. Urambwira ngo urashonje, ujye gutambikiza akaguru. Wari uzi ko nzakugaburira, nzarira n'umwe? Narakureze wowe, narakubye, ariko iki ntabwo nzakirira we. Nta soni? Ma, Nzibaho. wanzwe ni ukuri. Ma, Azakure ntukanyangire cyangwa umwana. abireke. Uzajye kureba umugabo waguteye inda, umubwire agukodeshereje inzu, agutunge. Igihe ntabwo mbishaka. Buri gihe ni cyacyo. Ikihe cyacyo? Ikihe cyacyo? Uyu mwana wanjye ni Uzajya wiri umugisha. guteruye, uteruye, uteruye, wazajye ariko ubundi wazamviriye mu rugo. Jya uvuga Wazamviriye njye mu rugo. kujya undekera umwana. Umwana namugiriye kugeza. Nakubwiye ko ugomba kumvira mu rugo, ukagenda ukajya gushaka umugabo waguteye inda, akagukodeshereza inzu, akaguhahira. Ndakubwira ngo ndashonje, ndashonje. Se ubu igihe nariye guhera mu gitondo, nariye. Wafungiranye ibiri. Biramaze, nabifungiranye ari ibyanjye, ntabyo uhaha. Ntasore dore Ma, kitangiye no umwana wanjye arashonje, nta mashereka mfite mu mabere. Ngo nta mashereka? Ajya kure waguteye inda nyine aguha amashereka, nase nijye uyaguha. Nta soni? Kwerega untera iseseme, untera iseseme. Ubwo nzajya ngusiga ahangaha kugira ngo ugire umurimo ukora, wirirwa ubumbatiye nk'ubumbatiye marayika. Ubu se inyiturano umpaye niyo kwirirwa uteruye za nyamabara ahangaha? Ma, umwana wanjye ntabwo ari nyamabara. Ni igiki se ahubwo? Ni igiki? Ni igiki ngo mwana wawe? Nawe mubyeyi nabonye wanga. Oya, icara hasi, icara hasi, Oya, icara ko hasi. nyohereza umwana mayisereri kumfata. Yashaka igufata, igukubite hasi cyangwa igukubite mu cyobo. Warampemukiye, uranyandagaza. Nari niteguye kuzambara urugori nk'abandi babyeyi, birangije unyereka isi, uwo musozi wose wa Gasharu. Mbese Ni umwana njyewe nabyaye ngo ntuzatuma umukobwa wo kwa utambara urwo runaka. rugori? Ngo bamwe ngo erega ngo twabibonaga kare, uriya mukobwa ni heza, muviremo umwana uriya Nagira ngo mubwiye ko uyu mwana wanga ariwe ntangiriro zo kuzatuma wambara urugori. Uyu se ararwambara? Utangiye kumbwira ngo arashonje, ngo nta n'amashereka ufite. Uzarwambara gute se n'uwayiguteye utazi Ntabwo ahari? bizahora Uranamuzi gutya, se ahubwo? bizarangira. Wamumenya gute se? Ibi Ariko bizarangira, birangira ntabwo ibiki? ari gutya bizahora. Erega nabibonye kare, wagiye kwikubitaho ibintu ntazi bimeze nka bya byatsi ncanisha mu ziko. Wambara igipesu ku zuru. Ese ubundi ibipesu wari bubyambara ukambera umwana muzima? Eh? Koko si wowe nabonye wambaye igipesu hano muri aka gasozi ka Gasharu? Warangiza inyiturano nzane, dorera, dore uko akanura. Ntukankanureho gutya, jya ujyana na nyoko. Umva nkubwire, umva nkubwire, umva nkubwire, umva nkubwire, ntabwo nzajya nihahira utujumba ngo njye guca imisiri narayiciye nkurira ngo uzangirira neza, unshakire aho mba, unyubakire n'akazu. Rangiza inyiturano mpari yo kuzana udimbikije, ujya kunkubitaho za nyamamaza y'ibisyamete. Dore uko akanura. Ese ubundi wowe azavamo umudoro do do? Ese ubu arareba utubundi? Umwana wabyaye waracunze, ubona ari muzima ubu ngubu? Reka nkubwire, ntuntere iseseme ngo ibyo Nzamusubize. Nzajya n'amazi ari amazi, nzajya nyafungirana, ujye uvoma yawe. Sinzajya kugusiga hano ngo urantegerejeho, urantegereje ngo mama ngo nashoka. Niwe nzajya mpigira n'iki cyana cye. Mujye guhiga ibyo murya, niwo wakantunze none ngo urashaka gutunga. Kandi uzatekereza usubize ubwenge inyuma. Musubize inyuma habaye iki? Ha. Kuko wanzaniye umwana mu rugo. Sawa. Ngo. Umwana Ntabwo ahubwo se ibyo ni umwana? bizabimbwira y'umwana. Umva nkubwire, ntuzongere kunyaka ibiryo na rimwe. Ahubwo nongeye kugusiga hano nkasanga utavomye n'amazuru, nzakikwambura nkinaga hariya mu bishyimbo, nkinaga mu bishyimbo. Ubwo nawe ushaka gufunga. Fungwa nande? Waje kunyizirikaho rero kugira ngo nzafungwe? Waje kunyizirikaho kugira ngo bazafunge? No. Waje kunshakira ubunyururu? Reba, umwana wanjye arashonje. Ntiyayure mwe, giha amazi kimwe, gihereza amazi kimwe ha. Mana, wantabara ukadutabara n'umwana wanjye. Mana, twembi waturebye icyoroshye ukadutabara. Mana, ubuzima ndaburambiwe.